Mukeshimana Chantal nkaba naturutse muri koperative Umunezero mu Karere ka Gasabo mu Murenge wa Bumbogo. Njyewe ndangiza primeri naratsinze mbona amanota yo kujya muri secondaire ariko sinabasha kwiga. Nza kwiga igihembwe kimwe aza kunyirukana sinasubira kwiga. Ndivamo noneho ngeze aho ndicara mbona umuntu araza arambwira se kutiga ndamubwira ni nabuze minerivari anjyana kwiga niga nanone umwaka umwe ndawurangiza sinasubira kwiga. Noneho nza kujya ku kindi kigo njya mu wa kabiri muri groupe scolaire Bumbogo nza kubona umushinga mu gihembwe cya kabiri mbona uraje uramfashe urandihira. Nkaba nshimira Imana ibyo byose ko ariyo yabiteguye. Nkaba nshimira Uncle Justin niwe waje aramfata aranjyana arandihirira. Nkaba nshimira umubyeyi wanjye Betty and David Ken ko bamfashije mu mwigire yanjye nkaba ndangije amashuri atatu yisumbuye. Muzabambwire ko mbakunda kandi bahoza ku mutima. Murakoze.